ijuru uraryemera nimba uryemera ribahe kurabaza neza muvandimwe ijuru ntabwo ryakwiyanga kuko icu utemera no kuvuga uragipinga ijuru ntabwo ryakwipinga ijuru n'iryo uri kuvugana naryo n'iryo ndi nitwijuru nitwijuru naje kubabwira ngo nitwijuru ijuru ntabwo rituye ahantu runaka ni nayo mpamvu bibiri tugera neza muri Luka igice cy'17 ngo abantu babaza Yesu Kristo ngo Yesu ubwami bw'Imana buzaza gute arababwira ngo ntimwibwire yuko ubwami bw'Imana buzaza nk'ikintu ngo nguburiya ngo mu butunga gatoki nk'uko abantu bazi ku bwami bw'Imana butuye hejuru ariko Kristo arababwira ngo ntimwibwire yuko ubwami bw'Imana butuye ahantu runaka ushobora we kwimagina arababwira ngo ubwami bw'Imana uri hagati muri mwe ndetse muri mwe ntabwo twakoze ibyaha kugira ngo twitwe abanyabyaha ubwo twashizwe munsi y'ububata bw'ibyaha kugira ngo dukore ibyaha twitwe iki abanyabyaha Imana ifite justice kandi ifite na injustice. Il est juste qu'avec injustice. Quand injustice est ayo, injustice ni gute twabyita mu rurimi rwacu, gukiranirwa. Gukiranirwa kwayo tanenge gufite. Ko ubwiru bw'ubumana n'uko umuntu ari imana. Sizini mbamvishije. Ubwiru bw'Imana n'uko umuntu ko ari imana. Ubwo urumva twatoranirijwe muri Yesu Kristo mbere yuko isibaho no kuvuga ngo twatoranirijwe muri jambo mbere yuko isibaho kandi mbere na mbere hahozeho jambo nimba twaratoranirijwe muri Yesu Kristo kandi mbere na mbere ari jambo wari uriho urumva twe turinde muri jambo no kuvuga turi jambo ndango urabibonye yuko mbere na mbere yuko twahoze turiyo kandi kindi ntabwo tuvuga ko turi imana kugira tubeyo kandi giye tubivuga ntabwo ari cyo gihe tuba dushaka kuba byo ntabwo ari naco gihe tuba tugaragaza ko turiyo kuko nature nature icuri cyo ntabwo ubaco mu gihe uri kukivuga wakivuga utakivuga ntaca gihindura ntabwo gihindurwa n'amagambo ntabwo ubaco kubera ko wavuze ni ukuvuga ngo ni nature yacu urumva twe ntabwo turi abanyabuntu twebwe turi ubuntu rero abo ubita abanyabuntu ntaho bahuriye na ubuntu ntaho bahuriye n'ubuntu kuko Imana ubwayo niyo caha no kuvuga ngo ibiriho byose ubona isoko ryabyo riri mu mana warubize ubundi ubu Kristo ni ubupagani umuntu uvuga ngo ni umukristo uwo ni umupagani kuko Kristo ntabwo yaje gushakisha abayoboke cyangwa abo bita ba Kristo Kristo yaje gushaka ingingo zimugize kandi izo ngingo zimugize nizo iwe no kuvuga ngo Kristo n'ingingo ze cyangwa uwo mubiri ugizwe n'ingingo nyinshi bitwa Kristo rero aba Kristo n'izina bahawe n'abapagani cyangwa abavillageois ariko nkuko nyine warumbajije ngo se nitwe imana abantu basenga ni ikibazo cyiza ubajije ubundi igihe turi kubwiriza ari abantu benshi cyane igihe turi kuvuga ko ari twe imana bagira bahita bagira yuko tuvuga ko turi imana kuri bo no ntabwo ari cyo tuba tumenyesheje mu gihe tuvuga ngo nitwe imana ubundi gusenga ni gute ushobora gusenga utazi imana usenga ari benshi basenga imana zo muri imagination imana batazi rero mu gihe tuvuga ngo nitwe imana ntabwo tuvuga ko badusenge icyo tuba dushaka kuvuga Yes, tubanje kubasuhuza inshuti z'Urumunga TV mudukurikiranye hirya no hino mudahwema gushigikira ibikorwa byacu rwose turabiyegereje kandi turabifuriza amahoro y'Imana akomeza ganze mu mitima ndetse naho muherereye hose ndabizi mudukurikirana muri benshi ku migabane itandukanye ahubwo babukeye tubahaye mwaramutse nanone namwe ahubwije nimwiriwe uyu munsi rero ntabwo ari ibisanzwe dusanzwe dukorera cyane cyane mu mujyi wa Nairobi utwakoze urugendo rurerure aho twagiye mu ntara cyangwa se muri county ya Machakos aho twaje gusura umuvandimwe mubona kuri kamera zacu kuri televiziyo zanyu kuri screen zanyu kugira ngo abashe kutuganiriza byinshi byiza
abantu benshi bagiye badusaba batuga ati umuvandimwe rwose turamukeneye ko mwamutuzanaye kuri Runga TV akabasha kutuganiriza uyu munsi rero twagirwa amahirwe akomeye cyane twamubonye kandi murabona ko ari tayari namaro namaro cyane umeze neza turakomeye asante sana yego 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 nanone kuri mikoro ni icubahira Alex ku mubizi cyangwa se mubimenyereye ni kuri Runga TV Runga TV usanzwe urwumva wa buriya kamera ibagezaho mutagera mm. Nukuvuga ngo byinshi tuba tubizi asanze turakwakiriye kuri Runga TV murakoze cyane twishimiye kukubona kandi turashimira Imana ko iduhuje atwe mwakoze cyane kuba mwadusuye yego yego kutuye kure yaho ntuyera buriya ari kure hahaba vuga uburyo nibwo babugoranye kere habaye uburyo bugoranye kure habaye kure ni muri iyo sanse nyine ariko ari abandi batabona ko ari kure hahaba cyane nabonye imisozi nabonye imicamu mpita ngira ishusho neza y'umurenge nagize ngo ndasubiye umurenge buriya Afurika irasa cyane rwose yego yego hanyuma rero nk'uko bisanzwe kubera ngo tutaza gutinda mu kiganiro yego kuri Runga TV dutangira twibwirana kugira ngo abadukike babanze babashe kumenya ninde tuganira nanone kubera ko nzi neza kuri umukozi w'Imana cyangwa se umuvuga butumwa ibintu byose mu Runga tuzatubiragiza Imana wabasha gusenga nk'isengesho rigufi hanyuma tugakomeza murakoze cyane Mwami turagushimiye ni wowe turamya kandi reka kino kiganiro tugiye kuvugaho reka mwami bibe mu bushake bwawe abera aho bari hose mu buryo bwose nibaza kumva amagambo ari buvugirwe muri iki kiganiro reka mwami abashe kugira ico akorera mu mitima yabo nkuko ariko kazi twahawe kugira ngo tubashe gusarura bariya bakiri muri biriya mwami bidafite umumaro kugira ngo babashe kumenya inshusho yabo bahoranye isitarabaho kandi ngo abari mu kiganza cawe ntabwo bashobora gupotea dusenze tubyize mu izina rya Yesu Kristo uwo turiwe amen amen asante sana yego hanyuma rero reka duhite dutanga ikiganiro cyacu twibwira watubwira amazina yawe cyangwa se uko twibwira bya kinyamurenge rakoze cyane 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 mu muco niho biza iyo babyiza nyine kwivuga nyine mu buryo bwa kinyamurenge kuko nyine tuba turi mu muco ariko igihe turi kuvuga hano kuko tuba tuzi ko bino biri bugere kumoka tandukanye ariko mvugiye muri uyu murongo turimo w'ijambo numva ko ari bitari ngombwa cyane kuba nakwivuga nkuko nyine waruvuze atari ukuvuga ari kubihisha ahubwo kubwa impamvu z'umurongo turimo so rero amazina ni Peter Bihozagara nkaba ndi umuvuga butumwa w'ijambo cy'igihe cya nyuma ariyo jambo riza gusarura abera bose nkuko tubibona muri Matayo igice cya 24 wazatuma abamarayika be mu mpande enye z'isi kugira ngo zibashe gusarura abera aho bari bose no kuvuga iyo mpanda ariyo message niyo tuvuga ihishurira umuntu ico yahoze ari co no kuvuga ngo duhishura kamere nyakuri yawe kandi gihe wayimenye ico nico gihe imbaraga ziba active zo kumira icaha kuko hariho imbaraga zishobora kumira icaha ukagenda uri umuziranenge ukagaragaza ubuziranenge mwisi ukagaragaza perfection mwisi ari nabyo abantu benshi batavuga abantu benshi barakubwira yuko abantu ko ari abanyentege nke ngo Kristo yaradupfiriye ngo turejejwe mu buryo bw'umwuka ariko mu buryo bw'umubiri ngo duhora twisanga mu byaha ariko reka nkubwire message tubwiriza ubutumwa bubwiriza ni ukuvuga bumira icaha bunguri ukagenda nta caha ufite ni ukuvuga ni ibintu bikomeye cyane asana uraza kwiyegereza mikoro bukeya yego gutyo yego yego waruvuze ngo uri umuvuga butumwa ubutumwa
bw'iminsi ya nyuma cyangwa iminsi y'imperuka nawe wabwita ngo ubutumwa bwiza ubutumwa bw'imperuka sinzi nimba bw'igihe cy'igihe cya nyuma igihe cy'igihe cya nyuma ni ukuvuga ubutumwa sinzi ni terminologie ishobora kuba itandukanye n'izo mutuye mwumva cyangwa terminologie cyangwa imvugo ndi gukoresha itandukanye n'izo mutura mwumva nshaka kubyorosha ni ukuvuga ngo ubu ni ubutumwa bwa Kristo Bibiliya iratubwira neza ngo niwe mutangiza wo kwizera igihe yaje mu mubiri umwe yaje ari umutangiza wo kwizera ariko Bibiliya iratubwira ngo niwe kandi niwe finisher cyangwa niwe umusoza niko dushobora kubivuga niwe urangiza kwizera yaje ari umutangiza wo kwizera agasubira kandi akaba ari unakurangiza ni ukuvuga tuvuze ngo tufite ubutumwa bw'igihe cy'igihe cya nyuma igihe cy'igihe cya nyuma ni igihe cyo gusarura ni ukuvuga ngo bwa iwe Kristo wagaragaye mu mubiri umwe noneho yaje agaragaye mu ngingo ze ari mwinshi aza kurangiza kwizera kukurangiza no kuvuga ngo aje gusarura abafite kwizera muri bo no kuvuga niyo mpamvu navuze gucyo ngo yigiye cigiye cyanyuma no kuvuga ngo ihujije ni gihe cyo gusarura okay no kuvuga ngo igihe cigiye cyanyuma ni gihe cimperuka dukunze kumva ni bimwe ni bimwe ni nyito gusaza zitandukanye yego yego urakoze cyane hanyuma turakoresha izina rya Peter nta kibazo uri missionnaire umuvuga butumwa uri umpasteur umushumba missionnaire urumva no umuntu ufite mission runaka sibyo so buriya nta kibazo ushobora kubyita gutyo kubwa impamvu z'ugo rurimi ariko abatarwumva narwo no kuvuga ngo Peter ni umuvuga butumwa no kuvuga turabavuga butumwa urumuvuga butumwa yego kwere impamvu z'idini tumenyereye ngo wowe warubajije titre se titre evangeliste pastor revera ibintu nk'ibyo no kuvuga ngo Kristo ari wetwe ni pasteri akitwa numu apostolo akitwa umu evangeliste akitwa umu apostolo akitwa no mu profete no kuvuga ibyo byose turabifite Kristo arimwe yego kandi ndi kumvikanye neza ndavuga Kristo ari wetu reka ngahoze n'iri jambo yego nakomeje gukurikirana byinshi kwitangaza makuru mugenda muvuga yego aho mwavuze ngo muri Imana yego none urongera uvuze uti Kristo ariwe mbese uri Kristo ariwe twe ariwe mwe yego naje nshobora kuvuganije okay narengeze mu zubahiro byanyu apano nkayiriya nuyo mu gifaransa dukoresha nu oya mvuze ngo niwe twe ni ukuvuga ngo Kristo afite imbaraga zo kuba umwe afite n'imbaraga zo kwigira mwinshi adatakaje icarico rero mvuze ngo ariwe twe mbashaka kuvuga ibyo Isaya yavuze mu gice cya 53 ku murongo wa 10 ngo namara gutambaga kigitambo ngo azabone uruzaro rwe ruzakomeza kubaho kwe kandi ugo rubzaro rwe nirwo iwe so niwe wahindutse mu shusho y'urubzaro rwe none ni twe rubzaro rwe rukomeza kubaho kwe niyo mpamvu uvuga ngo niwe twe niyo mpamvu Bibiliya ivuga neza muri Yohana wa mbere gice cya 4 ku murongo wa 17 ngo ukwari niko turi muri iyi si urumva ukwari kandi Bibiliya ikatubwira ngo uko Kristo yarari niko ari niko azahoraho mu myaka 2000 bishize baramubonye none se ubunyine ubajije umuntu ese ari hehe no kuvuga mu buryo buri physique mu buryo buri spiritual agomba kuba agaragara nimba yaragaragaye so no kuvuga none ntabwo yigeze ahinduka n'ubunyine ariho uretse ko yahinduye ishusho kuko Kristo afite ububasha bwo gufata ishusho umwe nkuko nyine twabivuze afite n'ububasha bwo kwimultiplya bwo kwigira mwinshi kuko yaranabivuze neza usomye muri Yohana igice cy'12 ku murongo wa 23 ngo akabuto kari konyine ngo gakomeza kuba ari konyine ngo ariko gatawe mu butaka ngo kazuka gafite imbuto nyinshi rero turi umusaruro w'icyo aricyo yego narimbajije icyo kibazo cyo kuvuga ngo
mwebwe mwitwa imana muri imana mu yandi magambo yego yego hari imana tumenyereye nkabizera yego akaba ni imana mwebwe mhm izo mana zitandukanye cyangwa ni wowe imana koko abantu basenga imana givuze mwe abizera sinzi icyo ushaka kuvuga abizera gute twizera imana nko mu butatu butagatifu e butagatifu imana mwana imana umwuka imana data oh no kuvuga nuko wizera Ah, nje suvuga ngo nje nize nabandi uri kuvugira ndi kubareza rubanda ni ngeza cyane kubera ko izi ni imana rifite definition ushobora no gusanga no mu dictionnaire ahantu he mu bushakiro ahantu hatandukanye rero hari abafite imana zitandukanye ubundi imana no kuvuga ngo ni kiramwa cangwe igifite autorite so rero hari abafite imana nk'amabuye hari abafite imana nk'inyamaswa so hari abafite ibigirwamana niyo mpamvu byitwa ibigirwamana ni byagizwe kuba imana no kuvuga ubwabyo ntabwo ari imana rero nico warumbwiye hejuru ngo y'ubutatu biriya nabyo ni ibigirwamana muri yo sense ese ni gute ni byagizwe imana kwari bitatu ngo imana data n'umwuka wera ntabwo mpakanye ko umwuka wera haba ntabwo mpakanye ko umwana haba ntabwo mpakanye ko data haba ariko izo ni fonction ntabwo ari personnalité rero igihe abantu bahinduye data umwana umwuka wera personnalité bakabagira abantu batatu bafite essence bafite isoko imwe ariko ari abantu batatu ico gihe biba ibigirwamana ico gihe biba iby'abantu biremeye kandi n'imyaka irahari ibyo byagizwe mu myaka ya 325 mu nama ya Nisia haragatsiko kicaye maze karemi byo nyine uri kwita imana ari byo nje ndashobora kwita imana ariko imana nzi ni imana imwe ari yo twe ishobora kwigaragaza mu buryo bwinshi idatakaje icarico so ibindi biri hanze yico twe tuzi nk'imana ibyo ni ibindi rero imana nkuko nyine warumbajije imana abantu bayizi kaho ari invisible abantu bayizi nkaho itagaragara nkaho ntanshusho igira ariko none urimo uraganira n'abari kuvuga yuko ari imana ndetse bari kukubwira nawe ko uri imana nabo turi kubwiriza yuko ari imana keretse ubihakanye n'uyu dukurikiye n'imana n'imana nico twa ubwo nibwo butumwa tubwiriza kuko Kristo hari ikintu yavuze muri Matayo igice cya 24 ngo mu gihe cya nyuma ngo benshi bazaza biyita ko ngo ari ba Kristo ese none ni gute twebwe dutandukanye nabo abo Yesu Kristo yavuze ngo mu gihe cya nyuma ko benshi bazaza biyita ko ari ba Kristo kandi arababwira ngo abo ntimukabakurikire ngo bazoba bari mu byumba ngo abandi bazoba bari mu butayu ngo ntimukabakurikire ni ukuvuga ngo Kristo nyakuri ntabwo agira abamukurikira niyo mpamvu igihe Kristo yaje ntabwo yaje gushaka abayoboke ariko ubu nyine hari abantu basigaye bakurikirwa ni ukuvuga abo nibajya Kristo yavuze ngo benshi bazoba bakurikirwa kandi abo baba bakurikira bumva ko abo bari gukurikira ko bafite imbaraga ngege naje kukubwiriza ntabwo nakubwiye ngo nkurikire ndakubwira iryo jugu ryawe riri muri wowe rikaba muri nje bari ryukurikira kugeza aho umubiri wa Yesu Kristo gera mu kigero kice mvuze nkice ni ukuvuga nka kirya twari dufite mu myaka ibiri mu myaka ibihumbi bibiri yahozeho none kikagaragarira mu ngingo ze kugira ngo isi menye ko Kristo yigeze atumwa yego Peter turagenda gahoro kugira ngo abantu bumve neza nta kibazo je umba zukushaka rwose tagira ikibazo hari ijambo uvuze ngo ibyo mwaremye mwashizeho cyangwa se habayeho agatsiko runaka kabigenye yego Bibiliya urayemera Bibiliya sinzi uwayipinga uwo ari we wese sinzi uwayipinga mu yandi magambo muri makuru yemera kuko ino Bibiliya ni twe twatanze inspiration yayo mwebwe bantu ubundi twe turi Bibiliya mwebwe bantu Imana no kuvuga ni igitabo cacu keretse nawe
pinga ko itara ibivugwamwe ko bitakuvugaho muri iyo bibiri hari umucyanditswe kimwe ntibuka ucyanditse neza kivuga ngo nibizera muzaba batize mu izina ya data y'umwana umukawe amazina atatu ntarimo arimo Yesu yavuze uzanye kintu cyiza kandi numvise uvuze na gatsiko kabiri ndishimye yuko ari wowe ubizanye kandi ari wowe ubibajije yego ni muri Matayo aho bibiri itubwira neza ngo mugende abazi umuvuga ubutumwa bwose umuvuga ubutumwa mu isi hose ngo abazi abazizera muzaba batize mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera ariko bibiliya ntabwo ivuga ngo mugende mubatize mu izina ry'Imana data cyangwa mu izina ry'Imana umwana cyangwa mu izina ry'Imana umwuka wera iravuga mugende mubatize mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera bivuga ko ayo na mafunksiyo ariko ayo mafunksiyo afite izina mu izina ntabwo yavuze mu mazina kubera akaga nimba ari ibintu bitatu yoba yaravuze mu mazina ariko arimo aravuga mu izina none si izina rya data niri izina ry'umwana niri izina ry'umwuka wera niri izina ry'aya mafunksiyo nirihe bibiri iratubwira neza muzakozwe n'intumwa ngo ntarindi izina duherezwamwo gukizwa uretse izina rya Yesu urebze ntanamwe muri bibiliya keretse ari yindi ntanamwe muri bibiliya uzigera utwereka aho babatije mu izina rya data naho ngiye ntabyita amazina reka nkoreshe iyo mvuga uvuze mu izina rya data bibiliya ntabwo yita data izina yaravuze ngo mu izina rya data data ga ntabwo ari izina mu izina rya data iryo zina rya data ni irihe Niryo nshakaga kukubwira rero. Ni ukuvuga muri Bibiliya ntana hamwe babatije mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera. Kuko yano ntabwo ari amazina yano na mafunksiyo. Reka ngweze example. Perezida w'iki gihugu afite izina rye. Sibyo? Ariko ari amafunksiyo afite. Ashobora kuba ari perezida, ashobora kuba ari papa mu rugo rwe ashobora kuba ari umukuru w'ingabo ariko kuba ari umukuru w'ingabo akaba data mu rugo rwe akaba na perezida bimugize kuba abantu batatu n'umuntu ufite inshingano zitatu ariko afite izina rye ariko afite izina ryiwe nka perezida perezida tuvuga inde runaka urumva ariko naho ari perezida afite izina rye perezida runaka papa runaka urumva afite izina runaka so rero ayo mafunksionayo afite izina iryo zina ni izina Yesu niyo mpamvu Kristo yavuze ngo namenyekanishije izina ryawe irihe rya Yesu niyo mpamvu usomye mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri ku murongo wa 38 umanutsaho Peter amaze kuvuga amagambo amaze kuyabwira abayuda baravuga se none niki dukora aravuga ngo ni mwihane kugira ngo mubashe kubabarirwa ibizina ibizaha byanyu mubone kubabarirwa mubatizwe mu izina rya Yesu ntabwo yavuze mu izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera Paulo nawe araho yarageze ndango ni mu gice cumi n'icyenda cyo byakozwe n'intumwa agera ahantu utangiriye ku murongo wa gatanu hari abo yasanze bari barabatijwe umubatizo wa mbere ariwe mubatizo wande wa Yohana arababaza ese mwigeze mubatizwa baravuga yego si uwe mubatizo wa Yohana arababwira no mugomba noneho kubabatizwa kuko Yohana yari umuforana ni ukuvuga ngo yari umu ni gute bivuga Yohana yari umuki yari yaraje guteguriza Kristo noneho arababwira uwo mubatizo ntabwo ari umubatizo utanga kubabarirwa kw'ibyaha arababwira noneho mugomba kubatiza ubwa kabiri kandi barabatizwa babari baptized barasubira kandi barabatizwa noneho babatizwa muri izina mu izina rya Yesu usomye mu gice cy'icumi naho kizakozwe n'intumwa naho wavuga ukuntu babatiza mu izina ryande rya Yesu uzi impamvu Kristo yavuze ibyo ngo mugende mubatize mu izina rya data n'iry'umwuka wera yarababwiye ngo ni byinshi ushobora kubabwira
kimubyumve ngo ariko umwuka wera namara kuza uwo mwuka wera ntawundi yararimo aravuga kuko yigeze ababwira ngo umwuka wera nzaboherereza muramuzi kuko abana namwe muramubona bisa ariko bo ntabwo bamubona ni Kristo wari umwuka wera mu yindi shusho none aravuga nimara kuza muri iyo shusho yanje muri fonction ya mwuka wera nzabamenyesha ibyo nababwiye musubire mu byumve ndetse mbabwire nibyo mutumvaga igihe nababwiraga ndetse mbahishurire n'ibizaba mu gihe cy'imbere Kristo amaze kuza nk'amwuka wera muri bo kandi igihe yaje ntabwo ari cyagiye bagiye hejuru hajya bazavuga ngo baje mu cumba cyo hejuru baje guhumutegereza bazamutse mu cumba cyo hejuru bamufite kera muri bo kuko ijuru ntabwo ari iriya hejuru ngo yari yagiye iriya hejuru yazamutse ibicu oya yari muri bo nuko gusa batari bafite uko guhishurirwa muri bo kugira babimenye rero bamaze gushika mu cumba cyo hejuru ijya sinye yerekana ko umwuka wera abarimwo cangwe yaje naho ndashaka kubivugaho cyane ico giye yabahishuriye ibyo batumvaga ico giye bahishuriwe izina rya data n'iry'umwana n'iry'umwuka wera bamenya ko ari Yesu ni nayo mpamvu babatije mu izina rya Yesu yego tugarutse kuri cya kibazo rero tumenyere ko imana rurema imana data umuremyi yego ariyo mana dusenga ubwo ndavuga bakijijwe nawo bwa uravuze ngo uri imana izo mana ni zimwe cyangwa ni wowe imana muremyi cyangwa wowe uri imana dena akaswa akabona imana muremyi wowe uzo ko haba imana zingahe imana ni nishi wabisobanuye imana zibigwe imana so navuze imana nk'umuremyi w'isi n'ijuru okay ni ukuvuga ngo nitwe imana yari mwisi irema ibiriho ibigaragara n'ibitagaragara so iyo niyo mana tuvuga kandi ni nayo iri kuvuga no kuvuga ngo iyo niyo twe mbese ndi kuganira n'Imana umuremyi ndetse ko ndakubwira nawe kuri yo ndakubwira n'abari bari kutumva yuko nico twaje kubabwira kuko reka nkubwire ico nico kintu gikomeye ni nayo mpamvu bibiri tubwira neza usomye muri Ecclesiastic cyangwa usomye mu mubwiriza igice cya gatatu ku murongo ndanguwe 13 ngo Imana yashize iteka mu muntu kugira ngo atabasha kumenya ibyabayeho n'ibiriho urumva ni ukuvuga ngo iteka ry'abantu bibwira ko riba handi riri hehe riri muri wowe so ni ukuvuga ngo turi banini cyane kurusha uko turebekana hanze kurusha uko abantu bashobora kutubona hanze urabona uno muntu wubatse ino nzu turimwo ni muto cyane ni munini cyane kurusha ino nzu ariko ubirebe hanze ubona ko uwo muntu ari muto kubera ko icamuvuyemo ashobora kucinjiramo ni ukuvuga ngo ntabwo ari igitangaza kuba isi iriho ari twe twayiremye maze tuyinjiramo kandi yaratuvuyemo naho tuyirimwo iturimwo nimba turi kumvikana kuko ibigaragara n'ibitagaragara ngo byose biri muri Kristo kandi uwo Kristo niwe turi kukubwira ko ari we twe so ni ukuvuga ngo rero twarimo tuvuga Imana none ushizemo na Kristo ugize neza Imana ukabona Kristo reka nkubwire Kristo niwe mana Kristo bisobanura twakomeje tubivuga cyane Kristo bisobanura uwasizwe bisobanura the anointed one bisobanura allié par quoi loin mu gifaransa ni ukuvuga ngo nufite gusigwa kwa data muri we kumuhindura gusi kumuhindura kuba uwasizwe nono Kristo n'umwana wagaragaye mu mubiri rero uko kugaragara mu mubiri ni ugusiga kwa data ari ryo jambo ritagaragara ariko rikagaragarira mu mwana mu gihe yabaye Kristo ni ukuvuga ikintu gifatika nono icyo gihe iyo mana igaragarira mu mwana umwana igihe mvuze umwana bisobanura ubuturo bwa data aho data tuye ariko aho data tuye igihe uje kwabaza ngo se data ninde hahita kubwira ngo mbonye ubu bonye data ntabwo ari personalite zibiri ni ukuvuga rero gihe mvuze ngo
turi Kristo ni jambo ririjya ritagaragara ryagaragaye ndero mugeri garagaye mugeri fatitse ico geri gitwa umwana ari we Kristo uwagaragaye niyo mpamvu bibiri tugira neza mu Bakolosayi igice cya mbere ku murongo w'15 ngo Kristo niwe shusho y'Imana itagaragara ariko naho Kristo yagaragaye nk'i shusho y'Imana itagaragara tibirangiza iwe gukomeza kuba ari inshusho y'Imana igaragara mu buryo butagaragara sinzi niba twumvikanye okay. Ndi kubariza abantu yego bari mu ngero zitandukanye hari abantu bajene bumva vuba yego hakaba nabantu babasaza batumva vuba mu magambo make Imana ni wewe gute uri Imana gute urumuremyi gute abantu ni wewe basenga ariko sinzi niba twa nimba bari bumvishije ikintu navuze ko Kristo ko ari we mana ndango ndabisobanuye sinzi niba babyumvishije kandi ibyo batumva bazakomeza bagisubiramo cyangwa anaduhamagara kandi cyangwa waza kudusura kandi tukazagenda tubitangira detail ariko kuko nyine warumbajije ngo se nitwe Imana abantu basenga ni kibazo cyiza ubajije ubundi igihe turi kubwiriza ari abantu benshi cyane igihe turi kuvuga ko ari twe Imana bagira bahita bagira yuko tuvuga ko turi Imana kuri bo no ntabwo ari cyo tuba tumenyesheje mu gihe tuvuga ngo nitwe Imana ubundi gusenga ni gute ushobora gusenga utazi Imana usenga ari benshi basenga Imana zo muri imagination Imana batazi rero mu gihe tuvuga ngo nitwe Imana ntabwo tuvuga ko badusenge icyo tuba dushaka kuvuga ubu nubwira ubwahishwe kuva kera kose ubwira ubw'ubumana nuko umuntu ari Imana sizini bamvishije ubwira ubw'Imana nuko umuntu ko ari Imana ubwo nibwo bwiru bwahishwe kuva kera kose ubwo nibwo bwira abahanuzi batigeze bamenya ndetse na ba Pawulo baje nyuma basaga nk'abanditse ibintu bikomeye cyane ariko bagera ahantu bavuga ngo ubwira ubw'Imana buratangaje kuba Imana yari yerekanye k'umuntu naho barivugaga gutyo ntabwo gababyumvaga rimwe na rimwe niyo mpamvu bibiri ivuga ngo babaga pushed cyangwa basukumwaga n'umwuka wera rimwe na rimwe ntibumve ibyo bavuze ni nayo mpamvu igihe Pawulo yandika ibikomeye mwene data Peter yaravuze ngo ibyo mwene data Pawulo avuga ngo birakomeye cyane so ibyo bavuga ko bikomeye Pawulo agerandara aravuga ngo twe ngo dusa nk'abarebera mu ndorerwamwo ngo ariko gijya gishitse nikimara kuza ngo agace kazavaho rero kirya gishitse caraje nico kiri hano nico kiri kuvuga ni ukuvuga noneho bwa bwiri bwo twavuze bw'ubumana ko ari umuntu noneho burimwo burisobanura burimwo buratanga explanation burimwo buratanga mean explanation burimwo buratanga ubusobanuro wishura ukuntu Imana ari umuntu rero mu gihe tuvuga ko turi Imana rero reka abantu babyumve noneho mbisobanure Bibiliya iratubwira neza muri Yohana igice cya mbere ku murongo wa mbere ngo mbere na mbere hahozeho jambo kandi uwo jambo yahoranye n'Imana kandi uwo jambo yari Imana abantu bahita bumva ko hari jambo runaka wabaremye ari ukuri kandi ni ukuri so mu gihe twe tuvuga mbere na mbere hahozeho jambo nitwe uwo jambo wahozeho reka mbisobanure Bibiliya iratubwira neza usomye muri mu ba Efesi gice cyaka mu gice cya mbere ku murongo wa kane kugeza ku murongo wa gatanu ngo twatoranijwe muri Yesu Kristo mbere y'uko isibaho kandi jambo nawe yahozeho mbere y'uko isibaho kandi uwo jambo ni Kristo kandi urumva twatoranijwe muri Yesu Kristo mbere y'uko isibaho no kuvuga ngo twatoranijwe muri jambo mbere y'uko isibaho kandi mbere na mbere hahozeho jambo nimba twaratoranijwe muri Yesu Kristo kandi mbere na mbere ari jambo wari uriho kurumva twe turinde muri jambo ni kuvuga turi jambo reka nkubwire ikintu kimwe kuba twaratoranijwe muri Yesu Kristo icyo biba bishaka ku ari we twita Elohim aragizwe n'ingingo nyinshi ni kuvuga ngo tugize Yesu Kristo mbere y'uko agaragara muri iyi si mbere y'uko agaragara muri iyi si nitwe tumugize mbere y'uko isi baho n'igihe agaragara mu gihe nitwe dukomeza kumugira no mu gihe ni kuvuga ngo adafite ingingo ntabwo ariho ni nka gutya ufite ingingo nyinshi
udafite izo ngingo nta mubiri uriho no kuvuga ngo niyo mpamvu bibiri tubwira ngo kuko umubiri umwe mu bakorinto ba mbere gice 12 ku murongo 12 ngo kuko umubiri umwe ugizwe n'ingingo nyinshi ngo niko kristari Paulo aravuga ngo nitwe ngingo ze no kuvuga ngo hashobora kubaho umubiri atari ingingo ko ndakubaza none kuri uretse kuzuzanya no kuvuga ngo ningingo zuzuza umubiri kuba umubiri umwe so no kuvuga ngo hatari wingingo nta mubiri uriho kandi zina izina ry'ingingo ni zina ryike ryo mubiri bakwita nde cubahiro cubahiro nguhamagaye simpamagaye ingingo zawe zose Neziri muri cyangwa nje uzirimo uzirimo gute kandi arizo zikugize tukoreshe mu buryo bwa logique no kuvuga ngo uhatari uhingingo ntabwo uriyo kuko ubunyine ubuze ukuboko duhita tuvuga wabayike ikimuga no kuvuga gwaruga ingo rumwe rushobora gutuma uhindura mwizina bakakwita iki ikimuga ariko Kristo ni ikimuga agizwe n'ingingo nyinshi no kuvuga hatariho n'urugingo narumwe habuze urugingo rumwe ntabwo abayuzuye niyo mpamvu Kristo adashobora gushanyagurika nk'aya makanisa y'ubu bita umugeni ariko Kristo ntabwo asadagurika no kuvuga ngo Kristo ingingo ze nizo zimugize niyo mpamvu Paulo yavuze ngo nabambanwe nande na Kristo ariko ari Paulo wabonaga Ta Paulo ruhari mu buryo buri physique nta waruriho hari hari ibisambo bibiri hakabaho nande nawe na Kristo hagati muri bo mu buryo bwo kwizera ariko uburyo bwo kwizera dushobora iyo mvugo nayo ni byiza ko abantu bagomba kuyumva ico Paulo yarashaka kuvuga nuko Paulo yarafite revelation nuko yarafite ihishurirwa aziko ari urugingo rwande rwa Kristo none se twavuga ni Paulo muri Kristo Oya kuko umubiri ntabwo ufite amazina menshi uriya ni Kristo no kuvuga Paulo yoba yaravuze ngo ni je wabambwe kande nka Kristo kumusaraba niyo mpamvu abantu benshi bavuga ngo babambanwe nande na Kristo ariko bakananirwa kuvuga ngo ni bo babambwe igihe ndi kuvuga twarabambwe nitwe twabambwe nka Kristo kuko umubiri ufite izina rimwe ni Kristo Yego. Ikiganiro kagenda kitera imbere kwera impamvu z'umwanya. Rero cyakintu wari wabajije juru y'ukuntu gatura Imana ndango urabibonye yuko mbere na mbere yuko twahoze turiyo. Kandi kindi ntabwo tuvuga ko turi Imana. Ntabwo tuvuga ko turi Imana kugira tubeyo. Kandi giye tubivuga ntabwo ari cyo gihe tuba dushaka kuba byo. Ntabwo ari naco gihe tuba tugaragaza ko turiyo. Kuko nature nature icurico ntabwo bacho mu gihe uri kukivuga wakivuga utakivuga ntaca gihindura ntabwo gihindurwa n'amagambo ntabwo bacho kubera ko wavuze no kuvuga ngo ni nature yacu yego yego Peter kubera turagenda dusa nabihuse yego mu gihe gishize mu myaka mike ishize hajeho ica abantu bita ngo na unabanyabuntu yego gisa ni gitere confusion aho bibanda cyane bakavuga ngo barababariwe ntazaha yego hanyuma akaba haje ikindi kivuga ngo cyo noneho ntabwo uri kubabarirwa gusa ahubwo nitwe banyirwa bari nitwe banyirwa bari nitwe tubabarira nitwe tubabare nitwe mana nitwe Yesu yego ubwo butumwa cyangwa se izo nyigisho sizimwe abantu bavuga ngo ni nzaduka bimeze gutanga ikintu ci iryo jambi saduka uretse kwiza koresheje jambo rubanda bakoresha cyane ntakibazo utagira ikibazo kuko no muri bibiliya birahari utagira ikibazo kuko araho Paulo yageze azanya makuru y'ubwami maze baravuga ngo uyazanye izaduka ni ukuvuga ngo igihe guhishu igihe haje amakuru rimwe na rimwe mashasha bayita izaduka nuko ntabwo yaramenyerewe mu matwi y'abantu rero ico warumbaje juru ngo y'abanyabuntu niko ndango mbwira abanyabuntu ni ukuvuga abo banyabuntu nyine nko kuvuze abantu babavuga nkuko tugenda twakira amakuru atandukanye cyane cyane wabivuze ko bavuga ko bababariwe si kuvuze yego ariko ariko bafite ibyanditswe nabo bashingiraho ko bababariwe kugira bakomeze se gukora ibyaha barababariwe
wababariwe nyine ntacaka imubarwa ntacaka imubarwa mu buryo se arabaziranenge mu buryo bw'umwuka no mu buryo bw'umubiri nabaze ibyo umubiri ni byino ibyo umwuka by'umwuka nibyo ariko bo bakiyitirira ariko bo bakiyitirira ibyo mu mwuka bakavuga ko mu buryo bw'umwuka bakijijwe ariko mu buryo bw'umubiri mugani wawe ko bakiri mu isi ko bashobora gukora ibyaha yego ntabitinzeho cyane hari umuntu umwe muri abo yigeze avuga ko ibo babwiriza ubuntu ko bababariwe ariko ntabwo babwira abantu kugira gute gukora ibyaha ariko bakomeza bamuhata ibibazo ageraho avuga ngo yego muri uyu mubiri bibiliya ngo irababwira ko ngo mwabana batomwe ngo nimukora ibyaha mufite iki ngo umuvugizi ariwe bita Yesu Kristo mufite umurengezi cyangwa umuvugizi umuntu umwe bavugira ngo kumana bagahita bavuga ngo ariko urumva ngo hariwo provision ngo hariwo icyanditswe cyerekana ko ngo igihe ngo umuntu akoze icyaha ariko yarababariwe mu buryo bw'umwuka noneho mu buryo bw'umubiri ngo Kristo ngo arabavugira none se Kristo aho arapfa buri munsi kandi yarapfuye rimwe kandi yarabababariye rimwe so ayo ni amayobera kuri bo kubera ko badashaka kumva icyo umwuka ari kuvuga ariko reka mbisobanure mu buryo bwumvikana ari nabwo buryo bwonyine dushobora gukoresha kugira ngo abantu babashe kumva icyo ubuntu ari cyo reka nkubwire ikintu kimwe ubuntu buri personifié buri personified ubuntu ni umuntu ni nayo mpamvu bibiri tugira ngo ubuntu bwaje bwigisha kureka kugira gute gukora ibyaha so ubwo buntu rero ntabwo bwo kwikontradiza ntabwo bwa kwivuguruza ngo ubuze nka solution y'icyaha rero abo bwabereye solution maze bukomeze bubemerere ko bakora iki cyaha ni nayo mpamvu Paulo yavuze ngo ubuntu ntabwo ari ikibari cyemerera abantu kugira gute gukora icyaha rero abavuga ko bakiriye ubuntu ariko bagakomeza bakora ibyaha mu mubiri nuko batarahishurirwa ko kwitwa umunyabuntu kwari ukuba umunyabyaha ariko umuntu watahuye wahishuriwe ko ubwe ko ari Kristo kubwe ko ari ubuntu amira icyaha bungure rero ni ubuntu bwonyine bushobora kunesha icyaha rero utari ubuntu witwa umunyabuntu aho tutigeze tubibona na rimwe wowe uzahora ukora ibyaha uzahora uvuga ibyo nyine bitariho ngo wakijijwe mu buryo bw'umwuka ariko mu buryo bw'umubiri wisanga mu byaha bitandukanye wisanga muri ibyo ariko umuntu wenyine ushobora gusa kurangiza icyaha n'ubuntu apa n'umunyabuntu ubundi njewe nshobora kubita aba disgrace ntabwo ari abagrace ntabwo ari grace ntabwo ari grace ntabwo nyine bashobora no kwiyita gutyo kuko umuntu wese yiyemerewe kwiyita icyo ari cyo ariko icyo bari nicyo bari kuko baravuga ibona abanyabuntu ariko ntabwo Kristo yaje kugirira ntabwo yaje nk'ubuntu agirira abandi sinzi ukuntu kurumva icyo nshaka kuvuga ntabwo yaje nk'ubuntu ashaka kubugirira abatari bwo ntabwo yaje nk'ufite kugirira abantu ubuntu yaje iwe ari ubuntu ari gushaka ubuntu sinzi niba uri kunyumva yaje ari ubuntu yaje yishaka sinzi niba uri kunyumva ni ukuvuga ngo umuntu ushobora gusa kugirirwa ubuntu ni ubuntu nyirabwo nta wundi muntu awusangiye nabwo rero wowe utari ubuntu nta buntu wagiriwe reka mbivuge gutyo kugira abantu babyumve reka mbikubwire reka mbi wenda usa n'ukoresheje na detail reka ukoresheje cyangwa reference reka mbikubwire ikintu kimwe rero Bibiliya iratubwira neza muri Timoteyo reka ntangirire no muri Yohana igice cya mbere ku murongo w'icumi na gatandatu ndetse ugeze ukageza ku murongo w'icumi na karindwi Bibiliya iratubwira neza ngo ku murongo w'icumi na gatandatu ngo twahawe ubuntu ndetse ubuntu bugeretseho ubundi wagera ku murongo w'icumi na karindwi Bibiliya ikatubwira ngo amategeko yazanywe nande na Mose wagera nyine kuri icyo gipande nyine wagera kuri B niko abantu bakunda kubyita ngo ubuntu n'ukuri
ngo byazanywe nande na Kristo reka nkubaze byazanywe ikintu cyazanywe no kuvuga ngo yaje abicigatiye ga rero no kuvuga Kristo yaje afite yaje acigatiye iki niko bishaka niko bishaka kumvikana nkawe yaje abifite ariko Kristo iwubwe niwe niwe bundi kurumva yaje yicigatiye iyo ni code iyo ni mvugo ya Bibiliya ico bibashaka kuvuga Kristo niwe waje ngiki nkukuri nubuntu niyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo ubuntu bwaragaragaye ubuntu burigisha Kristo ari personifier none akanasubira kandi akanavuga usomye muri Yohani igice cy'14 ngo ni njewe kuri ngo ari kukuri nubuntu buzazanywe nande na Kristo Bzazanywe na Kristo. Icyo biba bishaka kuvuga ni ukuvuga ngo Kristo yaje nk'ijambo rihamagara kwizera mubera mubahawe kwizera isitarabaho. None ukuntu ngiye kukwereka ko ukuntu ari twe buntu Bibiliya iratubwira neza kandi uzi ko ubuntu butaba ubuntu ntabwo bwabayeho igihe Kristo yagaragaye. Kuko Kristo kubera ko Kristo ari ubuntu yahozeho ni sitarabaho situzemezanyaho none Bibiliya ikatubwira neza muri Timoteyo ya kabiri igice ndango ni cha kabiri ku murongo wa 9 ngo reka mpasome reka mpasome kugira ngo abantu baba reka mpasome ni muri Timoteyo wa kabiri igice cha 9 haravuga ngo yadukijije ikaduhamagara guhamagara kwera itabitewe n'imirimo yacu ahubwo ibitewe nuko yabigambiriye ubwayo no kubw'ubuntu bwayo urumva n'ubuntu bwayo twaherewe muri Kristo Yesu uhereye kera kose usomenye mu giswahili reka mpasome numara umve iri jambo Timoteyo mu giswahili kugira ngo Timoteyo wa kabiri Timoteyo wa kabiri ku murongo wa 9 aravuga ngo Timoteyo hano mu Kinyarwanda iri ku murongo sorry reka ndebe Timoteyo ku murongo wa 9 ni ku murongo ni hari muri chapitre ya mbere ni chapitre ya mbere ya Timoteyo wa kabiri ku murongo wa 9 aravuga ngo ambaye aliyetuokoa akatuita kwa mwito mtakatifu si kwa kadri ya matendo yetu sisi bali kwa kadri ya makusudi yake mwenyewe na neema yake neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele ngo kuva muri eternite kuva kera kandi twatoranijwe muri Yesu Kristo mbere yuko isibaho kandi iyo neema twayiherewe muri nde muri Yesu Kristo kuva ryari mbere yuko isibaho muri eternite noneho ineema abantu bavuga ni Kristo kandi Kristo agizwe n'ubwinshi bwe iyo neema iragizwe nayo nitwe tugize iki neema nitwe tugize Kristo ni ukuvuga ngo ubuntu bugizwe n'ubuntu bwinshi sinzi niba turi kumvikana ubuntu buragizwe n'ubuntu bwinshi nuko ari twe rero ubuntu rero Kristo igihe yaje gushaka ubuntu kuko ntabwo twaherewe ubuntu mu nzira kugira ngo tube ibyo abantu bitwa
abanyabuntu ahubwo ico Kristo yaraje gukora aza mu mubiri umwe naho ntabisobanuraho cyane yaraje kwishaka yaraje gushaka ingingo ze niyo mpamvu yavugaga ngo abanje baranze iyo mvuga baranyumva ngo kuko ijwi ryanje riri muri bo ryashizwe muri bo ryari mbere yuko isi ibaho niyo mpamvu Bibiliya itubwira neza muri Matayo igice cya 6:44 ngo nta ushobora kuza kuri nje ngo atarigishijwe na data ubuse ninde baramubajije ngo se data wawe ninde umbonye ububonye data nta ushobora kuza kuri nje ntaramwigishije mbere yuko isi ibaho kandi ubwo bwenge bwa Kristo abo bafite ni Kristo ubwe muri bo kandi igihe ubabajije ngo se uwo Kristo muri bo ninde utubonye umubonye niyo mpamvu yavuze ngo ndabatumye ngo kandi uzabakira ngo azoba yakiriye uwantumye none kurumva niba twakira bazoba bakiriye nde bazoba bakiriye data ni ukuvuga turi data aha rero neema reka nkubwire rero reka nsome Yohana twumvi kugira ngo abantu bakomeze bave mu rujijo uretse ko ari abazarugumamo kubera ko ari abantu Yohana kangana tugufasha gusoma wa Yohana ni harya nyine soma Yohana igice cya mbere ku murongo w'16 ugeze ku 17 kandi ibimwuzuye kandi ibimwuzuye akaba ari byo twahaweho twese nubuntu ukurikira ubundi none Kristo niki nubuntu ngo kandi bimwuzuye byose nibyo twahaweho ngo nubuntu nubuntu ukurikira nokuvuga ibimwuzuye byose niki nubuntu kandi nawe niki nubuntu none ibyo twahawemwo kurumva ari igice twahaweho cangwe nibimwuzuye byose dufite bimwuzuye byose nibyo twahawe none nimba bizuzuye muri twe kurumva turiki turubuntu nico abantu rero yo muri matematika ko nyine niyo matematisien ya mbere no kuvuga ngo imvugo y'Imana yumvuga nayo ubwayo no kuvuga ngo nta gice twahaweho kandi ntabimwuzuye bitariwe icuzuye Imana n'Imana ubwayo nta kindi kiri mu Imana kitari Imana kandi ibyo bimwuzuye ari nabyo we nibyo bitwuzuye no kuvuga ngo ibyo bimwuzuye mu mubiri umwe nibyo byuzuye ingingo ze none niyo mpamvu yavuze ngo akabuto kari konyine gakomeza kuba ari konyine ngo ariko kazutse kazuka niki kazuka n'imbuto nyinshi no kuvuga ngo akabuto ubuki gashaka ukakabona kabakanitse ariko kabonera hehe mu mbuto nyinshi no kuvuga Kristo rero ushaka kumubona ari muri niwe twe dukomeje rero ubwo buntu rero abamenye ibyo nyine turi kuvuga nibo badakora ibyaha ariko abamenye ko ari bo buntu nibo badakora icyaha ariko ubwabo n'icyaha nibo badakora icyaha ariko nibo caha yego kuko ari witandukaniro hagati y'umunyabyaha hakabaho n'icyaha Kristo utarigeze kumenya icyaha yahindutse iki urumva Kristo n'icyaha so kuravugana niki kuravugana n'icyaha uri Imana uri Kristo ukaba n'icyaha kuko Imana ubwayo niyo caha no kuvuga ngo ibiriho byose ubona isoko ryabyo riri mu mana warubize ibiriho byose zaremwe n'Imana mu yandi magambo nyine nibyo nyine urumva ni ryo reka soma shaka kusoma mu bakolosayo soma mu bakolosayo soma mu bakolosayo igice cy'16 ugeze ndango ku 17 abakolosayo igice cya mbere murongo w'16 aravuze ngo kuko muri we arimo byose byaremewe ari byo mu ijuru cyangwa ibyo mu isi biboneka n'ibitaboneka intebe z'ubwami
n'ubwami bwose n'ubutware bwose n'ubushobozi bwose niyo wabiremye byose kandi rero ni nawe byaremewe nawe byaremewe komeza ku murongo w'17 17 baravuga ngo yabanjirije byose kandi byose bibeshwaho nawe kandi ni nawe byaremewe no kuvuga nta umuntu utari imana ntabwo biriho byose byaremewe we nawe ubwo utari imana yaremewe imana ubwayo yaramwiremeye no kuvuga ni igikoresho cy'imana abantu batari imana ni ibikoresho by'abantu ni ibikoresho by'abantu bitwa imana abantu batari imana ni ibikoresho by'abantu bari imana yego no kuvuga hariho abantu bakozwe hariho n'abantu baremwe ubwe abo bantu bari imana ni bande abo batari imana ni bande ubajije ikibazo cyiza itandukaniro ryabo ni ibintu byiza cyane kandi ni ikintu turi buvuge kandi kikumvikana cyane aho bitandukaniye bibiliya iratubwira neza nshaka kusomera soma mu baheburayo igice cy'11 ku murongo wa 6 Heburayo hagiye mu cyongereza ni Hebrew. Igice cy'icumi igice cya gatandatu igice cy'icumi na rimwe ku murongo wa gatandatu cumi na rimwe murongo wa gatandatu ariko utizera ntibishoboka ko ayinezeza kuko wegera imana akwiriye kwizera yuko iriho ikagororera abayishaka urumva utizera wese biragoye ko agira gute kuko utizera ntibishoboka ko ayinezeza urumva ntibishoboka ntabwo bizigera binashoboka kandi gishoboza umuntu kunezeza imana nuko afite iki kwizera kumuhesha kunezeza iki imana rero hitugenda mu Batesalonika bakabiri igice cya 3 ku murongo wa 2 yego kugira dukoresha ibipanda abantu baba bishaka kugira bamenye ko ibyo turi kuvuga bakabiri ku murongo wa 3 ku murongo wa 3 igice cya 3 ku murongo wa 2 kandi ngo naho dukire kandi ngo dukire abantu babiri bibigogi abantu bibigogi kuko kwizera kudafitwe na bose urumva abantu bibigogi abantu bibigogi abantu bagi ibigogi bibiri bivuga bwo nibande ni ukuvuga nabo bantu badafite iki kwizera kuko kwizera kudafitwe n'abantu bose abantu benshi bazi ko kwizera ushobora kugusengera ukakubona ni ikinyoma turaza kubibona neza turareba ibipande bitwereka ko kwizera udashobora kugusengera kubona niyo mpamvu intumwa zagerageje kubwira Yesu Kristo watwongereye iki kwizera ariko yabongereye oya yarababwiye ngo nawe ugira kwizera kungana n'akabutoka ka sinapi ngo gashobora ngo kordona gashobora kubwira umusozi kakawukurahure kakawujanaho utaruri mu kuvuga kwizera kurakura kwizera kuba fortifiye kwizera kugera mu kigero runaka ariko ntabwo guhabwa ntabwo gukorerwa n'impano niyo mpamvu bibiri tubwira neza mu Efeso igice cya 2 ku murongo wa 8 ngo twakijijwe kubw'ubuntu kubwo kwizera kandi ubuntu twabanje kubona ko twabuhawe ryari mbere y'uko isi ibaho none usomye muri Yuda igice cya kuko Yuda igira igice kimwe ku murongo wa 3 Bibiliya iratubwira ngo abera bose bahawe hasome Yuda waruvuze umurongo wa 3 bakundwa ubwo nagiraga umwete yego wo kubandikira iby'agakiza dusangiye niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo
mushishikarire kurwanira zo kwizera bera bahawe rimwe rimwe bakazageza iteka ryose twahawe kwizera rimwe risa ntabwo ari kabiri arumva ngo none nakiriye kwizera undi ejo ariko Yuda rimwe arakubwira ngo twahawe kwizera rimwe kugira ngo tuve kuri ico kwizera umuntu aguhabwa gute ukwizera ntabwo hari ikintu uhabwa ahubwo ni icurico rero kuguhabwa ntabwo bivuze ngo koko ubuga ubuguhawe ahubwo igijambo rivuzwe nshaka umve igijambo kuko biri yatubwira ngo kwizera kuzanwa no kumva ibyo tubona mu Baroma igice cy'icumi ku murongo w'17 ngo kwizera kuzanwa no kumva ntabwo kuva mu ijambo kwinjira muri mu muntu uri kumva ijambo ahubwo igihe umuntu yumvishije ijambo uko kwizera kuraza kukazanwa kuvuye mu muntu kukaza muri manifestation kuvuye mu muntu rero icyo gihe umuntu yumvishije ijambo nyakuri uko kwizera ku kuremera kuritaba kandi uko kwizera kuba kuri mu muntu niyo mpamvu usubiye hejuru ku murongo wa 8 w'igice cy'icumi cyo mu Baroma haravuga ngo ijambo rirakwegereke riri mu kanwa kawe ndetse riri ku mutima ngo iryo ni ryo jambo ryo kwizera tubabwiriza urumva iryo jambo riri mu muntu igihe tubwirije iryo jambo igihe tubwirije ubuntu rihamagara iki kwizera kuvuye mu muntu rero badafite kwizera abo badafite kwizera abo ni barya batandukanye n'abantu abari imana sinzi ni ukuvuga ngo itandukaniro hari abafite kwizera hariho n'abandi badafite kwizera nkomejeho bukeya Paul aravuga neza ndango ni mu Baheburayo wadusomera please hasome mu Baheburayo igice cya kane ku murongo wa kabiri yego abantu bakomeze ba yego baryohegwe abaheburayo niyo revere kandi abantu tibakaza bagira ubute ijambo ribarikenewe yego abaheburayo igice cya kane Hebrews ku murongo wa kabiri nimba bimutse none aha igice cya munani cya kane igice cya kane murongo wa kabiri kuko natwe twabwiwe ubutumwa bwiza nk'aba bandi nyamara ijambo bumvise ntiryabagiriye umumaro kubera iki kuko abaryumvise batajyakiranye umutima wiza ni ukuvuga ngo udafite kwizera ntushobora kwakira iki ijambo kuko ijambo ntabwo ritanga kwizera ahubwo rihamagara iki kwizera rero abo badafite kwizera kandi kwabibonye neza mu Batesaloniki igice Abatesaloniki ba kabiri igice cya gatatu ku murongo wa kabiri ngo Imana idukize abantu b'ibigoryi kuko atari abantu bose bafite iki kwizera kandi kwizera twabibonye ntabwo ushobora kugusengera ahubwo n'impano n'icurico mbere yuko isi baho rero mu gihe kigaragaye bisa nkaho ari cyo gihe ugiherewe ariko ntabwo ari cyo gihe ubugiherewe ahubwo ni manifestation yo kwerekana abantu b'Imana n'abantu batari Imana yego okay reka dukomeze kugira ngo wenda tumanye munini yego turi hafi no kugana wenda no kumusoza yego numvise muvuga ngo mwigeze kuja mu banyabuntu cyangwa se kuba abanyabuntu ubuce mubivamo watubwira impamvu yatumye mubivamwo ica kabiri ubuntu murabwemera ica mbere ntaho twavuye nkuko ntaho twari turi rero ariko hari aho turi ntaho mwavuye nta naho mwari muri nakubwiye ntaho twavuye nkuko ntaho twari turi ariko hari aho turi kandi ari naho twahoze gusa nshaka kuvuga ibyo nyine waruvuzeho abo bo banyabuntu nyine nibyo twatangiye tuvuga urumva twe ntabwo turi abanyabuntu twebwe turi ubuntu rero abo biyita abanyabuntu ntaho bahuriye na ubuntu ntaho bahuriye n'ubuntu kuko turi ubuntu kandi nabisobanuye ntabwo urabona ni iki kintu abantu bakunda kuvuga ngo ni abakristo ubundi ubukristo ni ubupagani umuntu uvuga ngo ni umukristo uwo ni umupagani
kuko Kristo ntabwo yaje gushakisha abayoboke cyangwa abo bita ba Kristo. Kristo yaje gushaka ingingo zimugize, kandi izo ngingo zimugize nizo iwe. No kuvuga ngo Kristo n'ingingo ze cyangwa uwo mubiri ugizwe n'ingingo nyinshi bitwa Kristo. Rero aba Kristo n'izina bahawe n'abapagani cyangwa abavilajwa. Ariko kuko inani zina n'inyito nk'iyinyine bavuga ngo ngo abanyabuntu nibo kimwe aba Kristo saba Yesu yego n'abanyabuntu ntabwo ari aba Yesu n'abanyarwanda urumva byose n'izina urumva kitari cy'Imana n'icy'abantu ibyo n'iby'abantu ariko Kristo niwe buntu kandi ntabwo ari gushakisha abayoboke be bitwa abanyabuntu ahubwo arimo arashakisha ingingo ze zitwa ubuntu ari nabyo twasobanuye yuko ibyari bimwuzuye nibyo twuzuye kandi we yari ubuntu kandi byari bimwuzuye n'ubuntu kandi ibyo yaduhayeho n'ubuntu bugeretseho ubundi kandi ntabwo yaduhaye umucagati ahubwo ico yahoze arico nico gikomereza gukomeza kubaho muri twe. So rero abo banyabuntu na abantu basanzwe nk'abo nyine baba Kristo batari abana b'Imana yego so na abantu nyine kandi umuntu utari Imana n'umunyabyaha urumva na abanyabyaha bariyo kuko umuntu ushobora gusa kunesha icyaha ni Kristo. Okay tumyengera makandi kabazo ya termo ngizuba yahagaze umukristo n'umupagani batandukanye umukristo n'umupagani ni kimwe na mahasha umukristo ni ibintu bivugika umukristo ni umupagani ni kimwe gute nsobanura mu cyama umukristo ni we mupagani kuko abantu bamenyere ko umukristo ari uwizeye Kristo Yesu umupagani ari umu antikristo yandi kuko umukristo ni nawe mu antikristo reka mbihuze wumve urumva abantu ho gusobanukirwa ko arushiza gucanganyikirwa Kristo ubundi aracanganya abahawe kumwumva bakamwumva nkuko ushobora kumwumva ni ubwe bwite so icyo nshaka kuvugaho ukuntu ubu Kristo ari ubupagani urumva izina aba Kristo na n'izina ryabaye genere yabaye generated cyangwa n'izina ryavuye mu bupagani igihe Kristo intumwa ze za igihe intumwa ze zari ziri kumwe nawe abantu nibo babisiki aba Kristo urumva n'izina ryavuye n'izina ryavuye hanze ya Kristo no kuvuga ryavuye mu bantu batemera ko ari Kristo bapinga Kristo none bagitirira barya batari bakagera mu rugero rwo kumenya ko ari Kristo ako wenda bita ko bakurikiye Kristo none bahita nabo baryemera ko ari abaki ari aba Kristo ariko ntabwo koko barabaki baraba Kristo no kuvuga n'izina babitiriye ariko ibo bwabo bari bafite izina ari ginde Kristo. Bari Kristo. Niyo mpamvu igihe bari kubitira iryo zina aba Kristo bari kubabwira no iryo zina ntabwo ari iki? Ntabwo ari iryacu twebwe turinde turi Kristo. Niyo mpamvu ari igihe kimwe bigeze bita ndango ni Barnabas na Petero bashaka kuba bakira ibintu bababwira ko ari Kristo bishanyagurira wiki imyenda ngo ya ntabwo turi iki? Ntabwo turi Imana ntabwo turi Kristo ariko ubu nyine kuragira ngo twokwishanyaguriraho imyenda ngo abantu bavuze ngo turi Imana ahubwo ico nico turi kubwira buri muntu wese ko ari iki ari Kristo ntabwo uri umukristo wowe uri umwana w'Imana ni nawe Imana kuko umwana w'Imana bisobanura ubuturo bwa data kandi aho data ari atuye mu mwana kandi aho atuye hangana n'icirico kandi aho hatuwe hangana n'uhatuye ni ukuvuga umwana na data barangana ntabwo ari personalite zibiri ni fonction zibiri zingana zigaragarira mu mwana yewe ari we Kristo yego nabaje wenda mu buryo bwumvikana neza yego
ubupagani sorry rero nari mvuze rero abakristo rero ubupagani pagan riva mu izina aba villageois villages abantu batuye hanze mu byaro nico bisobanura ariko ryagiye riba evolve ryagiye rukura ryagiye riba developer rigeraho baryita ngo abatemera Kristo wabikorera ubushakashatsi uzabisanga ari uko bimeze yego abandi bakabita citizens abatuye yego no uvuga ngo abatemera Kristo ntabwo bakagombye kwitwa abapagani abatemera Kristo cyangwa abatari Kristo abivuga abatemera Kristo urumva ni antikristo yego ntabwo ari abapagani yego abapagani n'izina ni terme ikoreshwa mu mafasa atandukanye ariko araho byageze baryita ko ari antikristo ari abatemera Kristo abapagani so urikoresheje ko ari antikristo nabyo ni sawa kuko ryagiye rivolva ryagiye rikura rigera muri generation ya kane muri century ya kane nico gihe bargise ko ari antikristo yego so nukuvuga ngo abapagani ushaka kurikoresha muri fasi yo kuvuga ko ari antikristo nta kibazo nabyo peta nabaje ntese wayishuriwe ryari kwahuduri hatariho aho gatumvuga ni mu abatwite na abanyabuntu kuko avuze ko wigeze kubibamo ni ryari ni niye mpamvu ni iki cyane wayishuriwe umvuga ati narayobuze reka ngo urumva Paul yaravuze nk'iri umwana natekereza nga nk'iki ku mwana ariko Paul ntabwo yakomeje kuba umwana n'igihe atari yatahura ko ari umugabo yibwira ko ari umwana ntabwo bivuga ko ubugabo bwe butari buri muri we no kuvuga ngo ni nivo ni nka gutya imodoka ushobora gukoresha giya yo hasi bitewe nahuri n'umuhanda urimo wagera handi ukazamura iki giya ntabwo bivuze ngo ya speed nico gihibe iba yaririmo nuko utazu ikoresha so no kuvuga ngo natwe ni muri ubwo buryo tumeze no kuvuga ngo ino programme nubundi uratuma nja kure cyane mbere yuko isibaho impamvu ibiriho byose biriho ariko bizoba bigiye kudutwara umwanya ariko nshaka gutangirira hafi cyane kugira ngo tudatwara umwanya kuko nyine uri kubivuga urumva habayeho umugambi habayeho umugambi mbere yuko isibaho kuko Imana yahoze ari umucunguzi Imana yahoze ari ifite imbabazi cyangwa ubwayo ari imbabazi ariko ibyo byose nta kuntu byari kugaragara hatabaye ababimenya noneho igira umupango w'uko igaragaza ibizo bintu byose kandi ntabwo yari kugaragaza imbabazi hatariho abo izigaragarizaho ntabwo yari kuba jije cyangwa umucamanza hatabayeho abo icira imanza rero habayeho umugambi wo kuvuga ko ishiraho kategori y'abantu batandukanye y'abantu bazarimbuka n'abantu batazagira gute batazarimbuka noneho barya bazarimbuka ibashira mu cyaha rero ibashiranaho n'abarya batazarimbuka ariko izi yuko mu gihe izabije kugaragaza imbabazi izazigaragariza he kuri barya yashiranye hamwe n'abarya bazarimbuka munsi y'ububata bw'ibyaha none ikazagaragariza imbabazi zayo hejuru ya zamzabza hejuru ya za veso hejuru y'aba bantu bafite kwizera muri bo none ikabagaragarizaho iki imbabazi naho barya bazarimbuka ikabagaragariza iki kurimbura kwayo nkuko Imana n'umurimbuzi none abo bantu bamwe bazahabwa imbabazi n'abandi bazazimwa bose bashirwa munsi y'ububata bw'ibyaha niyo mpamvu natwe twisanze muki mucaha ntabwo twakoze ibyaha kugira ngo twitwe abanyabyaha ubwo twashizwe munsi y'ububata bw'ibyaha kugira ngo dukore ibyaha twitwe iki abanyabyaha niyo mpamvu biri tugera neza mu Baroma igice cy'11 ndango ku murongo nimbaro wa 31 ngo Imana yabumbiye abantu mu bugome bw'ibyaha ibyaha abantu bari gukora ntabwo aribo babyishizemo ahubwo ni Imana yabashizemo ki kugira ngo igaragaze imbabazi zayo kuri barya bazigenewe ndetse barya batazigenewe ibagaragarizaho iki kurimbura kwayo kuko mbese hari abantu Imana yageneye kuzarimbuka yego hari n'abandi baremewe guhabwa imbabazi kandi ari nabo izo mbabazi
bayibwirwa gute ni bya bindi twavuze reka ahubwo dukoresheje ino verse abantu bazi ngo abana batarana aba ni rusoro mu nda ya nyina usomye mu Baromi gice cy'icenda ngo Esau ngo naramwanze ngo Yakobo naramukunze Imana igira urwango warubize Imana igira urwango eh Imana irangana kandi ranakunda izo extremities Imana surukundo Imana nurukundo gasika urwango eh bibiri ravuga ngo abana batarana avuka mu nda ya nyina ngo Esau naramwanze ushobora kwanga udafite urwango ushobora kwanga udafite urwango urufite eh none Imana niki yakoresheje kugira yangi nurwango bivuga ko kandi yo ntabwo ifite urwango mu gipimo runaka iyo numwuzure w'urwango ngo nkukuye yanze iramwanga ubutagira iherezo ngo nuwe kunze iramukunda ubutagira iherezo nukuvuga izo extremities zibiri razifite Imana nurwango mu buryo ishobora kukwanga nta muntu uyitunga gatoki ngo kubera iki wagize gute wanze kuko urwango rwayo ruri parfait urwango rwayo nuruzira ntanenge rufite runavuguruzwa ntabwo runavuguruzwa Imana ifite justice kandi ifite na injustice il est juste kabaye kandi injustice yayo injustice ni gute twabyita mu rurimi rwacu gukiranirwa gukiranirwa kwayo ntanenge gufite kuko nigiye yakiranirwe igiye nta ushobora kwitunga iki ngo nafashe farao ngo farao namushizeho kugira ngo nerekane iki imbaraga zanje kweri farao niki yari yarakoze kugira ngo Imana gusimufate izamurimbure gusa urwo uko ntabwo ari injustice umuntu kumufata ukamukoresha icu ushatse maze ukazana murimbura tategeko yishe ngo Imana itumwa Mose ngo genda nguzanira abantu banje muri Egiputa ngo ariko nushikayo ngo ndakonya mu kinyamurenga uzi gukonya no gukomeza gukomeza ndakomeza umutima wande wa farao farao niwe wikomezaga Imana yaravuga ngo ndamukomeza none farao aramahitamwe yarafite ari nangira ni Imana yamwambaye ngo Imana niwe yamuhaye none niki farao yarafite muri kitahawe kitatanzwe n'Imana n'Imana ukuvuga niwe yamumanipilaga rero mugihe cyagiye arakantu navuzeho ndavuga ngo turica Imana nica ibyaremwe byose byaremwe nande n'Imana Lucifer mbere yuko abikiyoka kugira ngo aneshwe na Mikaele mwijura tabwe mwisi akiri Lucifer bibiri ratubwira neza muri Ezekiel ngo yaremwe ari parfait ari umuziranenge nta kibazo afite none cyaca hacavuye bwa bwibone gushaka kwigira kwizamura sumba Imana byavuye nuwabyiremeye muri we tabwa ari umuremyi n'Imana yamushize mu cyo kintu nkuvuga ntabiri muri nta cyabaye muri we kitashizwemo n'Imana nukuvuga nimba ari n'icyaha yari afite ntaruhare yabigizemo nayo nukuvuga ntaruhare yabigizemo ibiriho byose umbwiye ko hari ikiri kuba atari Imana yakigize rero iyo Mana n'Imana y'igice kuko Imana ntakitungura ntakiriho kitashizweho nayo rero abantu bafite Imana ya imagination muri bo bakavuga Imana ni nziza Imana ni urukundo ariko araho itagera rero nimba araho Imana itagera then iyo Mana yawe iri limit iri limited Imana yawe araho itagera no kuvuga ndambaraga ifite ariko Imana tuvuga ariyo twe igera hose igera mu ma extremity yose ico nico kigira kuba Imana kuko tawo yimira rero iyo Mana yawe nimba ari uyimira kutica then ishobora kwicwa yes dusoza wenda kino gice ca mbere Peter yego ikibazo cyanyuma ijuru uraryemera nimba uryemera ribaye kurabaza neza muvandimwe ijuru ntabwo ryakwiyanga kuko icu temera no kuvuga uragipinga ijuru ntabwo ryakwipinga ijuru n'iryo uri kuvugana naryo n'iryo ndi nitwijuru nitwijuru naje kubabwira ngo nitwijuru ijuru ntabwo rituye ahantu runaka ni nayo mpamvu bibiri tubwira neza muri Luke igice 17 ngo abantu
babaza Yesu Kristo ngo Yesu ubwami bw'Imana buzaza gute arababwira ngo ntimwibwire yuko ubwami bw'Imana buzaza nk'ikintu ngo nguburiya ngo mu butunga gatoki ngukunda abantu bazi ku bwami bw'Imana butuye hejuru ariko Kristo arababwira ngo ntimwibwire yuko ubwami bw'Imana butuye ahantu runaka ushobora we kwimagina arababwira ngo ubwami bw'Imana uri hagati muri mwe ndetse muri mwe ubwami bw'Imana buri hehe buri muri mwe buri muri mwe rero ugomba kuva mu bitekerezo byo kwibwira ko buri muri mwe ahubwo ukagera aho umenya ko ari wowe ubwo bwami ko ari wowe juru kuko Kristo aho yagiye yasubiye mu ijuru siko bibiri tubwira kuko yaje avuye mu ijuru yasubiye mu ijuru none kuragira aho yasubiye mu kirere aho yarari ni he aho yarari ni muri twe yara ari muri we wenyine ariho muri twe ni naho yasubiye muri twe ariko giye tubajije ngo saho ari nihe utubonye ubuhabonye kandi utubonye ubumubonye ijuru rero niryo twe ijuru mu buturo bw'Imana siko iyo bivuga ngo yasubiye mu ijuru nokuvuga ngo yari mwisi aja mu ijuru aha reka rero nguhurize n'ikintu runaka Bibiri iratubwira neza usomye Nikode usomye mu gitabo cha Yohana igice cha gatatu kuko umbwiye ngo yari mwisi none asubira mu ijuru no kuvuga ngo yari mwisi nka watari mu ijuru niko nimba bivuze ngo yasubiye mu ijuru no kuvuga ntabwo yarari hanze ijuru abantu rero bakavuga ngo Imana ibera hose icarimwe no kuvuga araho Kristo uwa bantu bita Yesu Kristo no kuvuga araho atagera ariko reka noneho tukwereke Yesu Kristo nyakuru kuntu ashobora kuba ari mwise kandi ari no mwijuru Nikodemo usomye muri Yohana igice cha gatatu ku murongo w'icumi na gatatu wahadusomera cyangwa nimba hafite mpavuge nta kibazo haravuga ngo nta wigeze umanuka ngo amanuke ave mwijuru ngo ntawuno fite no gusubirayo ngo uretse umwana w'umuntu ngo wamanutse ndetse uri no mu ijuru ndaparafrazinze ndavuze gutyo ariko nari nshaka ko nahasoma kugira ngo wavuze Yohana Yohana igice igice cha gatatu ku murongo w'icumi na gatatu haravuga ngo ntawazamutse ngo aje mu ijuru nico nari nshaka keretse umwana w'umuntu wavuye mu ijuru akamanuka kaza hasi aho ni hesi mwisi noneho hakaba n'ijuru sibyo reka noneho dusome mu cyongereza bidatandukanye n'urutumwa nibyo reka nsome noneho mu cyongereza wumve and no man has ascended up to heaven but he that came down from heaven even the son of man which is in heaven sizi niba umvishije reka basobanure haravuga ngo nta no man nta muntu wazamutse ngo aje mu ijuru ari kuretse uwamanutse akava mu ijuru ndetse umwana w'umuntu uri no mu ijuru Umvishije ko vuze etapu zitatu. Aho Bibiliya yacu araho igarukira araho idakomereza ariko mu cyongereza arakubwira Even the son of man who even the son of man which is in heaven. No kuvuga Kristo yari mwisi ndetse ari nehe? Ari no mwijuru. Rero kuba yaragaragaye mwisi ntibyarangije gukomeza kubaho ko ari no mwijuru. Urumva ico kintu rero? Kristo igihe yaje igihe ntabwo kirangiza gukomeza kubaho kwe hanze y'igihe uruva rero ni ukuvuga rero Kristo iryo juru rero nero niyo yari ari igihe yari mu isi kandi ari no mu ijuru hanze byagaragara ko ari mu isi ariko yari no mu ijuru umuntu umwaze mu ngingo ze zari mu isi yari yaje gushaka yari no muri zo mu buryo bw'umubiri yari mwisi mu buryo bw'uko Kristo ntabwo amutandukanyaga n'umubiri we umubiri we ni na wowe rero kuba yaragaragaye mu mubiri ntibyarangije gukomeza kubaho kwe mu buryo bw'umubiri ntibyakuyeho gukomeza kugaragara kwe mu mubiri we w'umwuka sinzi niho twumvikanye ntibyakuyeho
abari mwijuru akomeza kumubona nk'uriho abo bari mwijuru ntawundi uri mwijuru ntawundi uri mwijuru utariwe kuko biri yavuze ngo ntawamanutse ntawazamutse aje mwijuru no rero kandi bibiri katubwira neza reka mbaze ico kibaza abantu bibiri ratubwira neza ngo Enoka nande na Elo Enoka hariho Enoka nande batwaye mwijuru hariho Enoka na Eli baravuga ngo batwawe he mwijuru ariko badapfuye ariko Yesu Kristo yaje nyuma yabo ko bari baranangije gutwagwa bajanye mwijuru ariko Yesu Kristo arimo arakubwira ngo ntawazamutse he aje he mwijuru none bibiri izituyesha ko ngo Enoka yagiye mwijuru twumva ibyande tureke ibyande Kristo arimo arakubwira ngo ntawazamutse ngo aje mwijuru uretse iwe wamanutse akaza mwijuru akaza mwisi ndetse akaba ari no mwijuru iki cyanditswe kitubwiye gute se warusa nico muri yo hano ico nari nkubwiye rero kandi abantu bazanaje no kudusubiza ico kintu kuko kubera Kristo abantu bazaze no kudusubiza batubwiraho Enoka na Eliya bagiye kuko bibiliya iratubwira ngo ko bajanwe baja mwijuru ariko Yesu Kristo iwe arimo araza akakubwira ngo ntawazamutse ngo aje mwijuru uretse iwe wamanutse ndetse akaba ari no mwijuru ese yoba yaravuye iwe mwijuru iryo bae Enoka batagiyemwo ariko ibyo bisubizo byose turabifite ariko reka mvuge hano nari mvuze nukuvuga ngo Yesu Kristo igihe yari mwisi yari no mwijuru niyo mpamvu igihe Petero yamubajije ngo ese hano hanze abantu bavuga ko urinde ndinde bavuga ngo bamwe bavuga kuri Eliya abandi uvuga kuri nde ntabwo igihe bamubwiye ngo Eliya uri nde ntabwo yabihakanye ariko arababwira ngo se mwebwe muvuga ko ndinde Petero aravuga uri nde uri Kristo umwana w'Imana aramubwira ngo ntabwo ari inyama n'amaraso bigize gute bikumenyesheje nkuretse data wo mwijuru n'ugize gute ubiguhishuri maze baramubaza ngo sugiye kwa data arababwira ngumbonye ububonye nde ubonye data data yari hanze ya Petero maza kivugisha ari muri Petero akisubiriza muri Petero yari hanze ariko agasubira kandi akisubiza aciye muri Petero yes hanyuma yego reka dusoze kino gice cya mbere kugira ngo ibindi bibazo abantu benshi bibaza tuze kubikomeza mu gice kindi cya kabiri nta kibazo bazabyandike mu makomanti kandi ndabizi neza barakomeza batubwira nabo uko babyumva yego yego hanyuma rero niki nireje amujyanyuma ubwira abantu badukurikiye dusoza kino gice cyane murakoze cyane muvandimwe kandi namwe tubashimira kuba mwaduhaye no opportunity hano ku Rubunga TV mwakoze cyane muvandimwe ibyo uri bwumve bikomeye cyane wowe please uhite wandika ibibazo kugira ngo tuzabisubize kuko ijambo ry'Imana riragoye cyane kurusha ibyo abantu bitabagoye mu isi ariko mu gihe wicishije bugufi riroroha kuko abafite umutima woroshe naryo riraborohera abashaka kwikomeza rirabakomerera kuko Kristo ngo yazi abantu bimponye rero ushaka kwigira kubona uri imponye ukomeza kuba imponye ariko igihe wemeye ko uri imponye ico giye araguhumura ukareba nkawe ukavuga nkawe rero nori no jambo n'iryo ryonyine rishobora rishobora gusarura umubiri wa Yesu Kristo aho tataniye mwisi ugasubirana ubumwe bwayo ubumwe bw'uwo mubiri kuko umubiri ntabwo ushobora gusatagurika kandi ntabwo turi mu gihe c'amakanisa kuko iyo mu makanisa niho hari amakimbirane kandi nta na rimwe watwereka ridafite amakimbirane kandi ni menshi cyane kandi umubiri wa Yesu Kristo numwe ngo kandi ahari amakimbirane ahari amacakubiri ngo nta mwuka w'Imana uhari ni mu mubiri wa Yesu Kristo gusa ushobora kubonera amahoro iyo hanze uzahora wisanga uri mu byaha uzahora wisanga muri ibyo wumva ko bikunaniye ukanavuga ngo biratunaniye rero igishobora guhagarika izo mbaraga nke wumva ko ufite noneho ukazamukira mu mbaraga zazo Yesu Kristo zikakuzura ni igihe watahuye ko
uri Kristo. Nige watahuye ko imbaraga zamuzuye ko ziri muri wowe kandi imbaraga zamuzuye ni ubwiwe yarizuye. Rero uge wamenye ko ufite izo mbaraga muri wowe ugenda nkawe ukavuga nkawe. Murakoze cyane. Yes, turagushimiye wa Peter. Yego, Imana iguhimigisha ku mwanya mwiza uduhaye. Ndabizi neza koko abantu bagiye bumva ibintu byinshi kandi bitandukanye. Hanyuma rero turarika abantu kugira ngo tuze gukurikira n'igice kindi gikurikiyeho cya kabiri, ubwo turibuze kuvuga ibindi byinshi birenze cyangwa biri hejuru y'ibi tumaze kuvuga. Ubwo rero tuze kubana. Nanone tubibutsa ko twari ku Rubunga TV kuri mikoro mwari kumwe na Cyubahiro Alexis. Nakagaruka. Murakoze cyane. Yego.